Umunya-Espagne Martí Soriano Pau ukinira ikipe ya timu Novodosco niwe wegukanye agace ka kabiri ka Nyamata Huye muri irushanwa rikomeye rya Tour du Rwanda. Uko byari bimaze mu gace ka Nyamata Huye, agace ka kabiri kava Nyamata kerekeza Huye ni kamwe mu duce dukunze kugorana cyane, kagaragaramo isiganwa rikomeye cyane aho kaba kagizwe n'intera ndende, imisozi migizigoranye, abakinnyi basiganwa bagaragara imbaraga zikomeye kuva batangiye, aho amakipe atandukanye yagaragazaga kugenzura isiganwa ngo arebe ko yatsinda. Gusa ahagana mu gice cya nyuma, milimetero bya nyuma, isiganwa ryafashe indi ntera, aho bamwe mu bakinnyi bakomeye batangiye gusatira imbere. Martí Soriano Pau yagaragaje ubuhanga n'imbaraga zikomeye zidasanzwe, aza gusiga bagenzi be muri spirit ya nyuma yegukana intsinzi. Niki cyamufashije gutsinda iri rushanwa. Martí Soriano Pau kugira endurance, imbaraga zo kwihangana ku misozi, guhabwa ubufasha bwiza n'ikipe ye ya NCN, gukoresha neza amahirwe ya spirit ya nyuma, kugumana umuvuduko mwinshi mu birometero bya nyuma, niho yaje gusigira abandi. Ibi biba bisobanuye iki muri iri rushanwa rya Tour du Rwanda? Iyi ntsinzi iha uyu Munya-Espagne amanota akomeye ndetse inazamura icyizere cy'ikipe ye muri rusange. Mu gihe irushanwa rikomeje, biragaragara ko urugamba rwo kwegukana umwambaro w'umuhondo rugiye kurushaho gukomera. Abafana b'umukino w'amagare mu Rwanda bakomeje kuryoherwa n'iri rushanwa riri kuba ku nshuro ya 2026 ryitabirwa n'amakipe atandukanye mpuzamahanga. Benshi mu bakurikirana hafi Tour du Rwanda bavuga ko uyu mwaka urimo guhatananira ku rwego rwo hejuru cyane cyane ku bakinnyi bakiri bato bafite impano idasanzwe. Ese wowe ubona Martí Soriano Pau azakomeza kwitwara neza no mu tundi duce dusigaye? Kurikira amakuru yose masha y'irushanwa hano kuri channel ya John P 250, ubundi uryoherwe n'amakuru masha n'iby'ibyamamare. John P 250